Hello murakaza neza nanone kuri channel. Uyu munsi ngiye kubasobanurira uburyo ushobora gukoresha telefone yawe ugafata video nziza. Ntibigusaba ko ugomba kuba ufite kamera. Niba utekereza ko kugira ngo ukore content nziza ariko ugomba kuba ufite kamera, muri iyi video ngiye kukwereka ko ukeneye telefone no kumenya uburyo ikoreshwa kugira ngo ubashe gufata video wifuza ukaba washyira ahantu hose wifuza hano online. Icyo usabwa ni ugukurikirana iyi video etape par etape, ugakurikiza ibyo ngiye kukubwira kugira ngo ubashe gukora video wifuza. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kwibuka ni ugushyira telefone yawe muri airplay mode. Impamvu ukwiye kubanza gushyira telefone yawe muri airplay mode ni ukugira ngo hatagira umuntu uguhamagara video uri kurikodinga ikaba yagira ikibazo. Icyo gihe ihita ivaho ntube ukirikodinze uko wabyifuza. Gufata telefone yawe ukayishyira muri airplay mode bizagufasha gutuma nta muntu ukuderanja igihe uri kurikodinga, kubera ko iyo watangiye kuvuga ibintu cyangwa se uri muri mode yo kuvuga ibintu ukumva hari umuntu uguhamagaye, icyo gihe telefone yawe ntabwo iba ikiri telefone, ahubwo uba ugomba kuyigira kamera. Ugomba gukuraho rero ibintu biguhuza n'abantu bari buze kukuderanja. Ikindi ukwiye kwibuka nanone ni ukujya muri setting ukamakinga sure ko telefone yawe igiye gufata karite yo hejuru, muri karite yagenewe kubasha gukora za video. Niba ifata 4K ibyo ni byiza, ufite gufata setting zawe ukazishyira muri 4K kugira ngo telefone yawe ibashe kuguha karite nziza. Hari telefone zimwe zifata 1080, hari izindi zifata 720. Iyo ni forma ukwiye gufatiramo video, ariko iyo nakugiraho inama ni igihe niba ufite 4K telefone yawe ifata video ya 4K ishyire muri 4K. Ibyo bizagufasha igihe utangiye gukora editing. Ariko niba telefone yawe nanone ifata 1080p, it's okay, you have to record. Nta kibazo, nabwo wayikoresha ukarikodinga video za YouTube. Nanone ukwiye kwibuka neza ko niba telefone yawe ugiye kuyikodingisha ugomba kumenya neza video ugiye gukora. Niba ari video za YouTube ugomba gufata telefone yawe ukayitambika. Niba ari video za TikTok ugomba kuyihagarika. Niba ari video za Instagram, Reels cyangwa se TikTok cyangwa se n'ahandi hantu cyangwa se YouTube short, uba ugomba guhagarika telefone yawe. Ariko igihe ugiye gushyira video isanzwe kuri YouTube, niba ari ibintu ugiye guteka cyangwa se ushaka kwerekana uko bifirimye cyangwa se making sure ko telefone yawe itambitse. Igihe umaze gufata umwanzuro wo gutambika telefone yawe, ikindi kintu kiba gisigaye ni ukumenya ese ngiye gukoresha iyihe kamera. Ni kamera y'inyuma cyangwa ni kamera y'imbere? Muri iki gihe hari gusohoka amatelefone afite kamera nyinshi, ariko wibuke ko hari kamera y'imbere ariyo ushobora gukoresha ugiye gufata selfie, hakaba na kamera y'inyuma. Izo kamera zishobora kuba ari nyinshi bitewe na telefone ufite, ariko nk'iyanjye mfite inyuma ifite kamera imwe n'imbere ifite kamera imwe. So niba rero ugiye kurikodinga video ushaka kwiba nziza ukoresheje telefone, ugomba gukoresha kamera y'inyuma. Ikibazo kibaho ni ukwishyira muri frame kugira ngo ubashe gufata video neza, cyangwa se ujyemo neza muri frame ariko ari wowe ubyikoreye igihe udafite undi muntu ugufasha. Ikintu rero wakora ni iki: hari uburyo bubiri ushobora gukoresha. Ushobora gukoresha miroir. Niba ufite miroir cyangwa se mirror mu cyongereza cyangwa se indorerwamo mu kinyarwanda, ushobora kuyifata ukayishyira inyuma ya telefone yawe, noneho ukareba neza ko uri muri frame uko ubyifuza. Icyo gihe iyo uri muri frame icyo ukora ni ugukanda kuri wowe ku isura yawe, warangiza ugakandaho ukagumishaho kugira ngo focus n'urumuri aho ruturuka rutaza kujya rwiyongera igihe utabishaka. So muri ibi byose rero kugira ngo bikore ukeneye ikintu gishobora icyo ari cyo cyose gishobora kugufasha gukanda record cyangwa se guterekaho kamera. Niba ugiye kurikodinga ukeneye tripod, hari uburyo bwinshi butandukanye bwo kwikorera tripod wowe ubwawe. Igihe udafite tripod ushobora gukoresha ibitabo, ushobora gukoresha ikintu icyo ari cyo cyose wakwegekaho telefone ugatangira ukavuga. Hano rero mfite bimwe mu bikoresho, mfite tripod, mfite phone holder, mfite aga tripod gato nshobora guhagarikaho kugira ngo ntangire gufata video yawe. Nkaba ngukonsera nawe kuba wagura udukoresho tudahenze, ushobora kutubona mu maduka amwe n'amwe online kugira ngo ubashe gufata video iri professional, kugira ngo telefone yawe ibe iri stable. Nanone ukwiye kwibuka ko telefone yawe ikeneye urumuri aho ruturuka ari hose. Urumuri ruratandukanye, ushobora gukoresha amatara, ushobora gukoresha urumuri rusanzwe, ushobora kujya gufirimira hanze, ariko igihe uri gufirimira mu nzu nicyo gihe rero uba ukeneye
amatara yo kugufasha kurikodinga niba ugiye gukorera mu nzu. Gusa icyo nakubwira, niba ugiye gukorera mu nzu ushobora gutangira gukora video zawe ari mu gitondo cyangwa se ku manywa, ugakuraho amarido warangiza ugatangira ukarikodinga. Niba wifuza gukoresha artificial lighting, icyo nakubwira ni uko wayikoresha, it's okay, nta kibazo kibirimo, cyangwa se ukaba wajya hanze ugakoresha urumuri nk'uko ubyifuza. Ariko ngiye kuko ndi hano ndi mu nzu kandi mfite ayo matara, niyo nkoresha kugira ngo mbashe gukontorora neza video yanjye iraza gusa gute, iraza kuba imeze gute. Icyo gihe amatara artificiel azagufasha, ariko ikoresheje urumuri rwo hanze izuba rigenda rihindagurika, rigenda rizima, rikongera rikaka. Icyo gihe video zawe ntabwo zizaba zifite urumuri rudahinduka, ahubwo bizagaragara ko urumuri rwagiye ruhinduka bitewe n'igihe wakoze record. Ikindi nanone uzitaho igihe ugiye kurikodingisha telefone yawe ni sound. Ugomba kumenya ko telefone yawe ntabwo ariyo igomba kugufatira sound. Ikigomba kugufatira sound ni ubundi buryo ushobora gukoresha bwa nyuma ya record. Ushobora gufata utumike dusanzwe online, ushobora kutubona ucomeka kuri telefone yawe kugira ngo ubashe kwiyegereza mic cyangwa se ubashe kwiyegereza mikrofone, kubera ko nta muntu uzareba video zawe igihe atakumva, igihe atumva neza ibyo ushaka kuvuga. So kubera ko rero iyo tugiye kwifilma telefone ibiri kure yacu, biba bisaba ngo uzane mikrofone ibashe kukwegera kugira ngo nubasha kuvuga uri kubwira abashe kukumva. Nanone birashoboka ko ushobora gukoresha iyo telefone yawe ariko nta mic ufite. Uzabikora ute rero? Uzakora ibyo bita voice over. Ni ukuvuga ngo niba ushaka gufilima video yawe, ushaka kwerekana ibintu bitandukanye, banza ubifilime, none nurangiza kubifilima ufate ya telefone yawe uyiyegereze, ntuyishyire ku munwa cyane, uyiyegereze maze utangire uvuge muri make icyo ushaka kubwira umuntu ari gufata video. Iyo tekinike uzaba uri gukoresha niyo bita voice over. Ni ukuvuga ngo ni ugufata amashusho utitaye ku majwi, ahubwo noneho ukaza nyuma ukongeraho rya jwi ryawe ukoresheje ya telefone nanone ukoresheje ugiye gufata video. Indi tekinike wakoresha ni ukugura wireless. Wireless ni uburyo ushobora gufata sound bworoshye ubuzima. Ushobora kuba uri kuganira n'umuntu, ushobora kuba uri kuvuga ugenda. Icyo gihe wireless nuyicomeka kuri telefone yawe ntabwo uzagira ikibazo cy'umugozi uri kugutega, umugozi ugaragara muri video. Icyo gihe uzashyira wireless yawe ku mwenda wawe, noneho nurangiza indi uyishyire kuri telefone yawe, noneho utangire recording video. So wireless rero nayo ni uburyo bwiza wakwinvestingamo cyangwa se waguramo igikoresho cyagufasha gutanga video nziza. Ubundi buryo nanone ukwiye gukoresha igihe wumva udashaka kuvuga, udashaka kugira gute, icyo ugomba gukora ni ugufata amashusho warangiza ukajya kuri internet ugashaka indirimbo z'ubuntu ushaka gukoresha kuri channel yawe kugira ngo utabashe kubona copyright cyangwa se strike. Warangiza ya ndirimbo ukayidownloadinga, warangiza ugashyira muri software ugiye kweditingiramo, ugafata za ndirimbo ugashyira indirimbo hasi. Abantu bakunda gukora video zimeze gutya nuko baba badashaka kugaragaza isura yabo muri video. Ikindi kintu nakubwira ukwiye gukora nanone ni ugufata video z'ibintu byinshi bitandukanye. Ushobora guhindura angle, niba uri gufata telefone ireba imbere ukajya hejuru ukajya munsi, ugafata angle zitandukanye, ugafata ibintu bitandukanye. Icyo gihe bizagufasha muri editing kubona footage nyinshi wakweditinga, atari ukuvuga ngo hari ahantu bakoze ikosa none ujya gushaka ikindi kintu washyira mu kiburi. Ushobora no gushaka ama application atandukanye abasha gukora video zawe utazikuye muri telefone yawe, akaba ari wowe editingira. Nakoze ama video atandukanye ashobora kugufasha kweditingira muri telefone yawe, wayareba kugira ngo abashe kugufasha. Niba ukunze iyi video kana like, niba utari wakora subscribe bikore none kugira ngo ujye ubasha kubona video zanjye nakoze buri gihe. Niba kandi warabikoze duhure kuri video ikurikira. Ciao.